kugira ngo abantu bose tubashakire imyanya bicare uri mu mwere ubatse maroka mugihe tugitegereje abashyitsi bacu rero ndasaba kugira ngo rwose umuryango wa Habiyakare bose bose amene mwagwera kugira ngo bose brandi family ya Mr. Beth kuri musendeze gutegura ubatse maroka kiburirira abujimuna mubiti abandire ziboma Umaliza. Abandi bose abasaza twendere Não pese banje fari by age 47 umusa namwe mwegera ikibazo cyawe ni isaha yawe ndabona saa munani
Kongo samaria siwe Uritaonetse ne buriragombera nawe. Niko rero umuco wacu murawuzi uko twakira abashyitsi b'icyubahiro. Mwanji karibe muguzi wa meneti marangirira yendo watu. Mu cyubahiro cyane. Arandireni. Manja mu maso tunguru. Urandira yendo watu. Abashyitsi bahire orenekeseka arendo watu na kurandirani. Iwacu abashyitsi no mugisha watu buno tukabeza rendo tabeza ndalitso mwicare mwisanzure mube neza mukare wa masuka ahangaha ni mu rugo ntabwo mukira abashyitsi bose mubaye kimwe natwe tuganire twishyire twizane twese turi kumwe pano sino arendo tagurandirani karano wa masuka kubera ko rero mwese tutashobora kugenda uwari wese tumuhereza umukono reka ko hari umuntu mukuru waje abayoboye orerani kudinde murandire pamene ndi kumurandira ndi kuri ndarangira ino mose bana Matias karabusana hano rero nkuko ubibona dufite iminsi mikuru kandi dufite umunsi mukuru ukomeye cyane mukubonera ndi mambawukuru abana bacu batsinze amayeso kuko uziko muri iyi minsi hari ibizamini ubu rero hari abana batsinze ndetse hari nabo twitegura kohereza mu mahanga ubwo rero niyo mpamvu twateranye kugira ngo tubizihize umunsi mukuru igifanya ginasonga na buti rero nawe turakwakiriye wiyumve mu ikaze karibu nusora kurangirana urakoze cyane
ariko mu muco wacu ntabwo twakiriza abantu nkamwe amagambo gusa, burya amagambo arahita akagenda inyuma. Hari amafunguro twabateguriye kugira ngo dusangire, musomeho mwumve. Dufite umutobe uryoshye hano twateguriye abashyitsi b'imena nkamwe. Murakoze cyane. Rero nsabe ababishinzwe rwose bakwakire sabe rwose. Ni umutobe rwose uryoshye cyane, ntugire ubwoba. Ariko kubera yuko ikinyobwa tutigeze tugisengera, nagira ngo n'ubundi dusabe Elezeri asenge mu izina ryacu twese. Imana yera kandi ikiranuka, mu izina ry'Umwami Yesu Kristo, iki ni ikinyobwa kigeze hano, byose byezwa n'ijambo ryawe. Ndagihumanuye mu izina rya Yesu Kristo, abakinywa kibagwe neza mu izina rya Yesu Kristo mubisabye, amen. Amen. Murakoze cyane. Sawa ku buzima bwacu twese n'abacu. ubwo rero rwose wumve ko tukwakiriye, wicarire. Nubwo ushatse wanakwitahira rwose nta kibazo. Hano ibyo kurya n'ibyo kunywa biraba bihari rwose bigira ikibazo. Hari ikindi burenzeho? Ntacyo ndenzaho. Kamera umugongo. Azisome n'ikinyobwa. Sawa sawa. Wakoze. Ya, murakoze cyane rero. Mumyemerere aba basaza bacu baganiriye neza, mubamera amashi. Rero hano turi mu byishimo, ntabwo dufite ibyago. Nogo tugusangarana. Munyemerere ni n'akamashi Tigabemba kuri muombe manja. tukaka impundu z'ababyeyi, Maso tigabemba tungururu. kubera yuko tuba duhari turi ibitsina byombi. Kifuati makaburi ndishe Reka tujye dutanga impundu kandi abagabo bavuze amashyi. Tiyenera buliziomba manja azimaya. Ndagira ngo rero tubikore, ababyeyi bavuze impundu, Pamene azimaya. abagabo tubakomera mu mashyi kuko abasaza baganiriye neza. Gifanya macheza bwino. Manja mwa ndamene. Ziri bino wapi? Ntabwo birazamo neza ariko bari neza kuzamo ndabivuga. Ubundi iyo turi mu bukwe nk'ubu ngubu cyangwa mu birori nk'ibi ngibi, zisangana ngarizizi. abanyeshuri ntabwo baba binjiyemo hano, baba bari hanze na nubwo tuba twabatumiye. Asanje sango yakumera gomwe. Tuba twatumiye inshuti n'imiryango, ubwo rero amashyi tuba dukwiriye kuyakoma, impundu tukazivuza kuko birakwiriye. Reka rero abasaza baduhaye karibu mu byo kunywa, reka aho icyo kunywa cyegereye agifate, bagisengeye Imana. Karibu rero Jesse. Karibu tiko za kumwera. Bose hano tubonye abashyitsi batugendereye, tutazi ikibagenza ni igiki, ariko bafite umusaza mukuru rwose waje ubahagarariye batoranyije. Munyemerere tumutize amatwi rero kugira ngo twumve ibyo uyu musaza agiye kutuganiriza. Karibu muzehe. Sigo mugwambiri. Wakoze. Sigomo. Umuryango mugari wa Habiyakare David. Family of Habiyakare Dave. Ndagira ngo nongere basuhuze.
Ndikubatsa Solomon landirani moni. rero Ndayima bano nk'umwana mukuru rero Jean Baptiste ngonga mwana wa mkuru wa familia ya Jean Baptiste mu muryango munini di familia y'ikuru kandi umuryango mwiza komaso di familia y'abino. nyakubahwa Munyakayanza uhagarariye umuryango wa Habiyakare Wolemekezeka Bambo Munyakayanza nagira ngo mu izina ry'umuryango mu familia mu zina la familia yose wigire hano imbere rigube mpani musinze bafubi turabaduhoberanye twese rigubatse limoni kachikeni muraboneza muribanje murakoze cyane takulandirani amahoro umeze neza Imana ishimwe cyane amen amen. Njye rero nitwa Ndungutse Mathias nanjye urabizi ko ndi Munyakayanza Vincent yego nkaba ari jye waje ndi imbere y'aba bantu bose babonye ndi namene ndatsogolera kamurantu mwariho nari harimo abasaza basheshe akanguhe muri Magogo, hari ababyeyi n'abasore n'inkumi muri Azimayi Komaso Nyamata, hari rero n'abandi tutazanye bo mu muryango wa Munyarugerero ariko baduhaye intashyo baliso namene atsalira komana libatsamoni. ndagira ngo rero mbasabe abantu twagendanye Yabempa bene ndaendera limodzi murambure ibiganza dutanga intashyo z'abadutumye mupereke moni umene analibatsira kuliriza dule. izi rero ni intashyo Mene wandimoni umuryango wa Munyarugerero badutumye rwose muri tugera hano tubasuhuza. Murakoze cyane babikirije pe kandi rwose ndagira ngo mushimire ko mwatwakiriye kuva tukigera hariya mu marembo, mwatweretse urukundo, mwatwakiranye ubwuzu, twanezerewe cyane. ndagira ngo n'ubundi sabe rwose abantu turi kumwe Bwana Munyakayanza mu izina ry'umuryango bakumpera amashyi n'impundu. Nyakubahwa Munyakayanza nk'uko nabivuze ntabwo ari ubwa mbere nza muri uyu muryango wo kwa Habiyakare kandi nawe ntabwo ari ubwa mbere tuganira. Twagiye tuganira kenshi kandi twagiranye ibihe byiza, twagiye tuganira ibiganiro byiza. Uyu munsi rero umuryango wacu tukimara kumenya ko mufite ibirori nk'uko watubwiye, umusaza ntabwo yicaye, yaravuze ati ubwo kwa mugenzi wanjye Habiyakare hari ibirori, nimuhaguruke mugende mujye kwifatanya nabo mu birori. Umunsi rero twaje kugira ngo twifatanye namwe mu birori by'abana barangije amashuri, cyane cyane ko ubu ngubu ari no mu gihe cy'ibirori. Hanyuma rero muri uko kudutuma ntabwo twaje gutyo gusa. ndagira ngo usabe ba bakobwa twagendanye bafite ibiseke bigira hano imbere kugira ngo Bwana Munyakayanza mwereke uko umusaza yantumye.
urabona ubu turi mu kwezi mu kinyarwanda bakita iki? Nyakanga, Gakanga amabuguma. Gakanga amabuguma. Twarasaruye rero turahura turahunika, hanyuma ku musaruro umusaza agira ati, umusaza mugenzi wanjye ntabwo nagenda ntamuhaye ku mwero kuko ntabwo wigeze kumuha imbuto. Twabaye kare Muhagarare hano. bahora imbuto buri gihe. Bwana Munyakayanza, umusaza Munyarugerero yantumye ampa abakobwa b'abadamu hano uko ubona harimo imbuto zitandukanye. Arambwira ati rwose twahabiye kare, si ubwa mbere tuhakura imbuto, twigeze kuhakura imbuto tubura ku musaruro twejeje. Rero reka ngusabe umpere umugisha ababyeyi bari hano, ugende bakora mu ntoki hanyuma nkomeze. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Murakoze kutuzanira imbuto, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane, murakoze cyane, Imana ibahe umugisha rwose. Urabona rero ngira ngo bamwe babamenye, harimo abo mwadushingiye mu mwaka ushize, ubu ni ababyeyi barahetse, bafite abana. Ubwo rero urebemo urabona ko twabafashe neza, hanyuma n'ubundi nawe nubona ukuntu basa neza wishime, hanyuma nkugirireho umugisha. Urakoze cyane, reka tubakire nabo kuko ufite abakobwa beza, usibye ko natwe utera ijisho urabibona. Nagira ngo nsabe abakobwa banjye nabo baze bakire aya maturo mutuzaniye. Yego. Urabona rero ko bashishe, Ni byiza cyane, bameze bameze neza. Ibyo biseke harimo imbuto z'amoko yose, harimo amasaka, harimo ibishyimbo, n'ibigori. mushobora gukurikira abayobozi banyu. Ngende mushyira hariya nabo. Reka rero ngira ngo wababonye, Nababonye rwose, bashobora kwisubira mu basabe bisubirire mu byicaro. nta kibazo. Ubushize wababonye, ubona ko bameze neza bashishe. Reka rero n'ubundi sabe umusore twazanye rwose bigire hano imbere, banzanire ikibindi cy'ubuki. Ambwira tumva rero ati genda ushyirire umusaza yawe kare. Urabona ubu buki, ubu ngubu ni umusaza yampaye, umuhere umusaza mugenzi we. Okay. Wasome rwose amererwe neza, yishime anezerwe muri iyi minsi mikuru. Muri make ntabwo umuryango ushobora gukora nta wundi muntu uri gukora. Reka ni umusaza. Umusaza Habiyakare. Tumwe buramugeraho rwose bidatinze. Hanyuma rero nagira ngo
ubutumwa buracyaza rega ubutumwa buracyaza. Noneho rero umusaza yambwiye atuma rero numara gushikiriza ubutumwa bwa Habiyakare ati umusaza mugenzi wawe muri buganire, ntabwo mwaganira nawe nta kintu muhaye. Arongera bampereza urabona rero iri ni ituro ryawe. Murakoze cyane. Ni ituro ryawe ngutuye kugira ngo nawe rwose nkugirireho umugisha, ugwe neza, tuganire neza. Okay, ariko turasangira ibyo rero. Okay, afundure dusangire. Hanyuma rwose yapfuye ntabwo maze rero Nyakayanza usome kuri iri turo. Ntabwo ngutuye kuko uri umukene, ahubwo nuko ibintu bijya mu bindi. Murakoze cyane. Ngo biryo hari uko bisangiwe. Ubuki? Ubuki. Umutobe. Ariko uyu ni umutobe utabyimbye inda. Uyu ntabwo ubyimbye inda. Murakoze cyane. Dusangiye ubu ngubu ntibajya kwicarira. Turasangiye kandi rwose turishimye, ariko ubutumwa ndacyafite ubutumwa. Ko ushaka kugira ubutumwa bwinshi wasomye ni bwinshi. Maze rero ubutumwa ndacyabufite, mwanzanire hano ahubwo n'ubundi ndacyagutura. urabona rero nyakubahwa Munyakayanza, uyu ni umutobe, harimo ubuki bwose. Ndagira ngo unyemerere nguture uyu mutobe, gusabe ijambo. Okay. Ubu ngubu unyemerere rwose. oya nta kibazo, ntabwo kwa Habiyakare ntabwo turuhanya. Niyo utiriwe uzana amaturo ukaza ugasaba ijambo, Oya ntabwo navugira ku busa. okay, sabwo nta mugabo uvugira ku busa. Murakoze cyane. Uyu musaza ntimwamumpera amashyira. Nyakubahwa Munyakayanza, urakoze kumuha ijambo. Ijambo rero mfite mu butumwa bw'umuryango wa Munyarugerero. Mu minsi ishize twaje hano iwanyu, urabyibuka. Muri uku kwezi rero gushize twagize ibirori
kandi iwacu nyine uko umwaka utashye n'ubundi nabyo tukabyereka Imana. Mu minsi ishize rero nyine mu gihe gishize turi muri ibyo birori, muri ayo masengesho, kuko iyo turi gutanga ibyishimo hazamo ibyifuzo, kandi mu muryango tukabiha agaciro, ndetse tugafata umwanya tukabisengera. Ubwo rero mu minsi ishize turi mu masengesho dushoje, bacu dufite abasore, ariko harimo umusore umwe wahagurutse rwose atanga icyifuzo. Umusore rero ni umusore ukuze kandi rwose ushoboye, umusore witwa Pacifique. Nyamara yo izina rye ni Pacifique. Yarahagurutse aravuga ati babyeyi, ati mfite icyifuzo. Anazuga tsigurina abudi makoro ndirindi kumbo. Ko tubigenza rero iwacu, iyo umwana afite icyifuzo nk'uko yegera abasaza, akegera ba se wabo, nuko akabagezaho icyifuzo. Mwamwambo mwana agakura. Umuhungu rero amandikira zakoro kutubwira ko afite icyifuzo, kena ko dugwauza kumboraho. Twamuteze amatwi turamwumviriza, atubwira ko yumva amaze gukura. Anatoza kuti akuzimva kuti ndakuze kandi ndavuye ikirambi. Anati ndakura ndigufuna ntayima bandeka. Hanyuma rero natwe nk'umuryango turagenzura, turareba neza, tubona koko igihe kirageze, tubona ko ibyo avuga ko abikwiriye. Ifyo monga family titawunigira tinawuna kuti zimena kunena ndizona. Bamushyize rero nyine ku ruhande baramuganiriza, atubwira ko mu muryango wanyu wo kwa Habiyakare tidacheza naye pambali, anatuza kuti mu family yanu balitsikana amene anakondana naye, bajya basengana. Anatuza kuti tsikana amapemphera naye limodzi, ko bakundanye. Anatuza ranakondana bose nagira amahoro ari uko mubona. Anati ndiko zubeza ntendere ntampeza. Tumaze kubyumva usanga igiye natwe twarabashyingiye, maze turishima umuryango wose, turavuga tuti rwose turanezerewe kuko umwana yahisemo neza agahitamo mu muryango wacu dusanzwe turi bamwe, umuryango wa Habiyakare. Kwa ife kunali kusangalala chifukwa tinamva kuti anasanga kusanka family yangu. Rero uko ubizi monga mukudziwira mu minsi ishize ko twahagurutse masiku apita awandi mene timanyamuka ziwanyu mu muryango, tinabwera ku family kwanu, tuza gusabire tinabwera kudzapempha kwatibwe. Hanyu rero ngo mugira amarembo menshi, mwaduhaye irembo ngo ryinjire inka rigasohoka umugeni. Timazafusira mbere Manikari mwene mwene. Basabye yuko umusore rwose DJ
ngira ngo amaso araguha ndabona harimo n'inkumi buriya nawe buriya Kinyamata hose amashyana bawe buriya bari gutera akajisho ndagira ngo rero nkwereke Pacifique mafunandi bonetse ni Pacifique igira imbere utera intambwe Pacifique usendeze kuno usendeze pano bamenebo Nyakayanza dore umusore uzakubera umukwe nyamara ndameneyo pongozi wana iwacu rero ntabwo turamutwa n'abakwe kwatu siri batsudamuzi ahubwo uratambuka uzamutse kwa maeneo mubite mupatse moyo manjama watameneyo manjama pereka moni kwa pongozi wamubonye ndamubona ndito ni umusore ushyitse ndi nyamara wa mpamvu uhagarariye umuryango umukwe ndamwemeye ndagira ngo rwose hano kwa Devi tubonye umukwe kandi aremewe. Sinzi rero impamvu umusaza twatumye yadushimiye kuki mutamuha amashyi n'impundu mwa babyeyi mwe kuri uno musore rwose ushinga Matera rero karibu Pacifique ndagira ngo urambure ibiganza akwese banje ku gipongozi ibyo ntacyo nsubiza inyuma paribe cyo kwezeretse nguyo nguyo twamwemeye nk'umukwe n'ubundi tamuvomera ngari pongozi watu aze ahagaze hano timubempa bwere ayimirire akacyamba lya buno burya Matiyasi ntawibyarira umukwe cyangwa wibyarira umugeni ahiriza mongata nenera timaremekeza pongozi watu abantu bashinzwe kumutegurira icyicaro kugira ngo baze kuko ntabwo tubicaza ahantu heza ho kugira ngo yicare ahagarare. Ndabona ari umusore w'ibigango, umusore wemye, umusore rwose bagiye gushakira ahantu heza ho kugira ngo ahagarare kandi bihisemo abandi basore kugira ngo iki kintu abakoze icyicaro cyiza ikintu cyo Pacifique yose ndabona bagiye kugira ngo gushakira ahantu heza kugira ngo bahagarare. hakuna gukoze ni marori mukano Iyi mbaga yose iri hano kubera wowe Pacifique. bose wali wanafanya hivi Ubwo rero n'abandi baguherekeje komaso wamene akuperekeza wihangane igihe cyabo naho kirahari. apirire ntawe yawe Shakuka mubyeyi umukwe akubera Pacifique. wana Ubundi tumutegurira aho ahagarara. Hano iwacu kwa Devi ntabwo tujya duhagarika abakora tubonye gusa kwatu buno simanatira sibagoga ati nditu akubera tambuka rwose mwawe mwange umukwe wacu kumushakira ahantu heza ho kugira ngo uhagarare, bagushakira ikirago. Kera amajyambere atarabaho byari ubusuna, cyari ikirago. Uburyo bakibohagamo abantu bose turabizi bakuru. Ngo Pacifique ahagarare. pezere nditumarora inego Hano hari umwana w'umukobwa nawe wabitojwe bansiga na minana kuzi
Patitsidwa. ndagira ngo rero uyu mubyeyi usasiye ushakiye umukwe wacu yahagarara mwamumpereye amashyi noneho yarangiza akamubwira akaza agahagarara aho yamuteguriye nago amutenga pongozi wawe bwira umukwe atambuke abwire akarimaro amenago kuko aha ni ahantu baguteguriye tambuka iyo utakojeje ababyeyi isoni n'Imana yo mu ijuru nayo iraguterura ikakwicaza nk'ahantu nk'aha ngaha mu nyemerere uyu mwana utarakojeje ababyeyi isoni n'itorero ry'Imana ariko se nibaza hano umuryango w'iwacu kwa David uyu mukwe ntitwamwemera uyu musore uje akadutwarira umukobwa mwa bantu b'Imana mwe kuki mutamumpera amashyi akwiriye ababyeyi mukamuha impundu ntungurura zibaye tabeza pongozi wa papa. aha Matiya umusore wawe simbizi nawe ni umusaza ukuze ubizi ndagira ngo Matiya akira murakoze cyane. Zigomo Nyakayanza nimumumpera amashyi n'impundu. manjamao uko batwemereye umusore. Nyakayanza rero wamubonye uzaba umukwe wawe. mwampeza pongozi wano Umusore watojwe ndi Nyamara mene na Patitsidwa ubona uko nguku. mene mugumuboneramu Umusore witonda ni umunyamasengesho. ndi Nyamara wofatsa wobempera Ntabwo ari za nsoresore zigenda zisogongera. si Nyamara nyawosogo naweho. Ubwo rero ndagira ngo ngusabe ndi Marende gubempeni ndagira ngo nkugirireho umugisha gusabe. Urabona Pacifique ntabwo ari guseka, ntabwo yishimye, ngo arishima abonye Rehema. ndagira ngo rwose aharibwa uhakubita umwotso, kandi uri umuntu w'umusaza, ibyo nawe urabizi, maze rwose muzanire Rehema amurebe maze yishime. Urakoze. Sawa, urakoze cyane. ziba mu bambiri Gatoya rwose Rehema anabamugeze iruhande kuko tutisubiraho se, kandi ko umukwe twamushimye ntashaka atangira seke. waganitsitse kuri saa sega nditumpagana namwona Rehema. ndagira ngo rero n'ubundi Matiyasi n'abandi basaza babe biyicariye kuko akazi kabo barimo baragakora neza. urubyiruko rujye rureba ibintu byiza nk'ibi ngibi, ubundi ibisubizo bategura ababyeyi barahari kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza. Ndabona rero ko bagiye kureba Rehema ko bamutunganyije arimo
mwiza rwose arahema avuye muri horomo buri wese yibera amaso kuri iki gikorwa kuko nanjye icyo ntegereje kugira ngo ndebe we nasegerera ndetse murasinya yakwikaruma yagira ati ariko ni hahandi he rusibi aho runyura baravuga kurira ndetse Pacifique basora babona badani Pacifique rero ndatekereza yuko ubu akazi k'abasaza kasa nk'aho karangiye ubu Pacifique niho ugiye mubizi uri umuntu w'umusore uri umuntu w'umugabo uyu munsi wa none rero ndi tumbambo nababwiye ngo ubwo bigenda kose uri munyamunya uraseka ukobya yohoho apana agumuyigira amarire buriya apana poka basungadutsa se hano hari abasore rero nabo ntabwo bakora aba bodyguard ngo watusirika ngo mperega yeto akugira gipupu mundiolera aba perega ina agende tugulia jonde ndirole nditeka nawe isabika neza ati atega basi atega nditeka basa na arabanje soza bodyguard amashimasha Bobo amusegerera kuri yayi amene yondiri hemma majamao nditwandamenewa segerera umpata sopato ya dua kuri yarandirani dua aravuga ataho bamagaritse nawe ugomba guhagarara aho ngaho dua ditu nababwiye ndaraseka munamubona amenyo abantu bafite impano z'aba bantu andamena n'impatso zandamenewa bagende bazibegereza ababatse ndituburi kugira ngo bazitangaze abire yawo urabona umusore wa Rehema agumpatsa nditu Rehema gudi Rehema anti yao nditugwa Samara Rehema reka nigire ku ruhande ndebe Rehema ibyo arimo gukora hariya aza isaha nziza Rehema agori yisuza varaso guvura mukuyemo icyo bita agashwambagara kariya ni agashwambagara umuvenge y'amakono agiye kumwambika
isaha kugira ngo ajye areba igihe cyo kugira ngo ajye mu masengesho, ajye muri korali. Yo Rehema we, oye kwitera abantu mu mugongo Rehema, ibintu byose ndashaka ko bikora ureba hariya. Ababyeyi ntabwo bari bazi ko wakambika uwo musore isaha none. Pacific agudi yayi. Pacific nawe ati aka kantu kagashwambagara. Agudi na neso sini. Ese ntabwo ushinzwe gufata utuntu tw'udushambagara ngo atube nawe navuze ati reka ngafate. Agudi ndi gufega kodi. Goride. Ochi ante ngo abatari kwa mbili. Ababwiye uyu musore araseka mutangira kumbwira ati nayanjye akira kwambike. Muvega ochi ndumuzori nesimu. Mwarubyiruko mwe mwabasore mwe rwose dore ibintu byiza nk'ibi ngibi. Bintu zabwino gufega ochi. Urasenga ukabwira abakozi b'Imana ngo Imana igakora igitangaza. Uri ayi nditu. Sigura rero nditsigura tu neso sininga imve. Ndagira ngo yo amashini mundu ngo abantu b'Imana. Aha hantu muhatinde. Aha hantu muhatinde. Ndagira ngo rero bafite impano bateguranye gutangana. Batanganye indabo, ubwo umuntu niba hari ururabo rwa Rehema agira ngo ahe, niba hari impano ya Rehema ndagira ngo mpatso ndituziyende mu ndondomego yake. Yo, iyo ni impano yawe mukunzi wanjye, ni kusobanura. Ndagira ngo rero ndagira ngo abantu dufite impano tuba twaganirijwe, tujye tuba hafi ku murongo mwiza. Abasore gusa usa nkaho watwirenganye cyangwa hino ibintu bimeze neza. Ndatekereza nawe impano bari bafite zo kugira ngo batangane n'iziriya. Ubu rero tugeze mu mpano zo kugira ngo dushimire ababyeyi bareze neza. Ndagira ngo sabe Abiyakadev na madamu muze Rehema abashimire neza kuko yazanye abo afite umutware. Rehema kwereka ababyeyi ubundi nawe ukora icyo ugomba gukora. Kutenga kwira chanza wa makoro kuti munachitabwino. Manjama watamene wa Pereka moni wa makoro wanyadira kuti analera bwino. Zimakala zosowa. Zimakala zonyadiritsa. Akira n'inkoni yuko Komaso ndondore uremerero wanu. Umukecuru ntabwo bamwibagiwe baramubwira ngo akira. Patso zaro ndituzimenezo. Mancha mwawa unyadira mutafe kajipewa. Komaso ndondorendera kuti munandirira bwino kazi. Abuya zikudalitsa nthawi zonse. Zonyadiritsa kwambiri. Ndagira ngo rero mufate ifoto y'urwibutso, agutenga gitunzi cyagikumbutso, noneho mujye kwicanira Imana bamuha. Zonyadiritsa kwambiri. Wara mparo ulemegezeka Pacific. Kuti Pacific abazaniye umukazana Pacific. Yo Pacific mwereke arabazi ariko n'ubundi yongera abe ababone. Emirandi tubatsa na mo zete nguko Rehema we mukomere rwose. Yo musaza warakoze. Yo yego uko zonyadiritsa kwambiri. Ibi ni ibintu byiza akira. Muti
kipewa cha ulemerero warakoze kundera neza bwino kudirira bwino akira n'inkoni y'umutware musaza akira abuya zikudalitsana warakoze warakoze abuya zikudalitsana mambo wangu yego kumaso mayanga mani bamugisha asifika imana iguha umugisha rehema imana iguha umugisha dufatiye ifoto y'urwibutso agurenga ntitugitunzi noneho nsaba ababyeyi bajye mu myanya yabo aziza kumbubwira ntituguri tsigura rero navaragibewa tsigura rero zinaenda jojo ndagira ngo bajye kwiyicarira rero anti kunyadirira nawo kuri sana bagiritse manyazi mutsigura rero yego rehema tabuka tawe ya rehema tsabana basifika aba babyeyi baba barakoze akazi n'abantu mwe mayi munabwira nchito kumaso mayi munabwira nchito ndima kunyandirani sabu inogombili titandizane kuona nditu hali isazonereka hari abantu bari kure bataba bareba ibirimo gukorwa hano imbere